no kuciran. Kimwe kigomba kunesha ikindi. Abanyarwanda ndibwira ko bishingiye no kubyo nibiranga Unity Club cyatumye baho n'iki utoza abantu n'ikigirite. Ibyuko tugomba kunesha iryo zina ribi tugomba kugira kwihangana no guhendahenda no kugira ngo ibintu bibe byagenda neza abantu bumvikane. Ariko hari umurongo ubundi bukwiriye kutarengwa. Ubu buri mwaka 2024 muri uku kwezi turimo, umuntu akazira icyo ari cyo cyangwa icyo abandi bazize mu myaka yashize, tukicara aha tukabyemera tukabitwara nk'aho ariko bigomba kugenda. Ntabwo mwagiye mubikosora, ariko ngira ngo hari abivuga kubera ibigezweho by'ubusitari bagoreka indimi, ariko kuvuga ikinyarwanda neza ntibikubuza kuba umusitari. Ku kibazo cy'ubuzima bw'igihugu cyacu n'abanyarwanda, n'aho tuvuye n'aho tugeze n'aho dushaka kujya, ibyo bifite aho bigarukira. Kugerageza kubihungabanya bifite aho bigoye kugarukira. Ariko kandi niba n'uwashaka kwiga akaba yiga, ni abashakanye rero. Irindi kosa rijya rikorwa nabyo ariko bijyanye n'Ikinyarwanda, bakavuga ngo abaminisitiri n'abafasha babo. Abafasha ahubwo nabo muri za minisiteri bafasha ababakuriye, n'abafasha umugore n'umugore, umugabo akaba umugabo. Neza mwese. Cya mbere cy'ibanze iraduhuza, tumaze imyaka myinshi tutabonana. Nishimye rero kubabona, kuba ndi kumwe namwe uyu mugoroba, ariko bikampa n'umwanya wo kubashimira. Akazi keza kakozwe uyu munsi gusa, ahubwo kajyanye n'amateka ya Unity Club yaduhurije hano. N'ibikorwa bya Unity Club ndetse bikomeza ayo mateka. Amateka mpereye kuyavuba aha imyaka 30 ishize, ari nabyo Unity Club yashingiyeho. Ijya gushingwa
Unity Club yaje igihe hari ibibazo byinshi cyane ndetse abantu bashakisha n'ibisubizo. Unity Club rero iza kuza nka kimwe mu ngamba nyinshi zafatwaga kugira ngo ibi bisubizo twahawe n'amateka yacu biboneke, ibisubizo bishingiye ku bibazo byinshi byinshi. Abantu rero kuba baributse gushyiraho Unity Club igahuza abantu, igahuza bakoraga abatangiye bakora muri leta, cyane abaminisitiri, n'abo bashakanye. Icyiza cyo kubivuga gutyo, amakosa nari gukora ni abiri. Hari uwavuga, ushobora kuvuga ngo abaminisitiri n'abagore babo, kubera ko kenshi abagore batabaga abaminisitiri. Ariko ari abagore, ari abagabo, bose baba baminisitiri. Ni abashakanye rero. Irindi kosa rijya rikorwa ariko bijyanye n'Ikinyarwanda, bakavuga ngo abaminisitiri n'abafasha babo. Nta bafasha, abafasha na ahubwo nabo muri za minisiteri bafasha aba bakuriye, n'abafasha umugore n'umugore, umugabo akaba umugabo. Iyo bashakanye ntabwo umugore ari umufasha, ni umugore. Iyo gufashanya bombi barafashanya, ari umugabo afasha umugore, ari umugore afasha umugabo. Icyo Kinyarwanda rero aho cyaturutse ntabwo mpazi, n'ibindi bivugwa mu Kinyarwanda bitari byo bimwe turaza kubivuga, ariko turabivuga kenshi, ariko abantu bakabisubiramo, bakabisubiramo. Abantu bakoresha guhereza, guhereza ni iki? Ejo narababwiraga ngo muri ya ndirimbo harimo wangabiye inka, uwaguhaye, uwakugabiye inka yaguhaye inka, ntabwo yaguhereje inka. Niyo tandukaniro, ntabwo ari uguhereza, ni uguha. Hanyuma hari ibindi numvise nabyo ariko bishobora kuba bituruka mu ndimi abaturanyi bavuga, bavuga ikintu ngo kiwe, ikintu kiwe, kiwanjye, ni cyanjye, ni cyawe, ni iki, ntabwo ari kiwe. Ikiwe ngira ngo hari ababivuga mu baturanyi, ikiwe, ibyo byiwe, ibyo n'ibindi byinshi. Ntabwo ari Ikinyarwanda, ni ntabwo, ntabwo ari ntabwo. Mwagiye mubikosora, ariko ngira ngo hari ababivuga kubera bigezweho by'ubusitari bagoreka indimi,
ariko kuvuga ikinyarwanda neza ntibikubuza kuba umustari sibyo reka nsubire ku ikibanze kijyanye ni Unity Club navuze ko Unity Club yashingiye ku mateka amateka yacu arimo icyo turi cyo nk'abanyarwanda cyo turi cyo wacyanga wagikunda ari icyo uri cyo uri umunyarwanda kubwihanaguraho biragoye kuvuga uti hari benshi ushobora kubikora ushobora kuvuga uti njye sinshaka umunyarwanda ukaba icyo ushaka icyo ari cyo cyose ukaba umwe mu baturanyi ukaba umwe mu mahanga yo hirya cyane ukaba umunyaburayi ukaba umunyamerika ndetse bakaguha passport ushobora kubyiyumvamo ibyo ni uburenganzira bwawe rwose pe ariko abantu iyo bashishoje umuntu ashatse yakwibutsa abandi icyo uri cyo niba uri umunyarwanda uri umunyarwanda ibindi by'inyongera waba nabyo birashoboka ariko ntibihanagura bya bindi bya kavukire bibyo tubyumvise dutyo rero kuba icyo turi cyo nk'abanyarwanda twifuza kukigira cyiza kukigira cyiza niba uvuze umunyarwanda abantu ndetse bakumva ko umunyarwanda nibyo twita abanyarwanda twumva ko bameze batya bavuga batya bagira batya bafite byiza bibaranga niyo ntego ya mbere ntabwo ari uko bigenda igihe cyose ndetse bitari no ku Rwanda gusa ntabwo ari ko bigenda no ku bandi b'ibindi bihugu ntabwo uteka uhora urangwa n'ibyiza ubundi wifuza ko ari byo byakuranga biterwa n'impamvu nyinshi twebwe mu Rwanda dushaka kurangwa n'ibyiza unavuga ko mu myaka 30 ishize ari rwo rugamba turiho urugamba rwo kurangwa n'ibyiza cyane ndetse aho imyaka itari mike twaranzwe n'ibibi turashaka gusiga inyuma kure guhanagura ibibi byaturanze aho tuva rero ni kure kuko n'ubu hari aho ukijya ku isi hose ahenshi bazi u Rwanda neza bararwumva neza bakurikiye amateka y'imyaka 30 ishize n'aho tuvuye n'ukuntu tugenda dutembera ariko hari ahambere bakituzi nk'aho ari rwa Rwanda rwa mbere ya myaka 30 ishize mbere yaho rwa Rwanda
ikikurikiraho rw'abicanyi iyo nayo iryo bara turarifite erega twakoze ishyano pe iryo zina iryo bara dufite tuzarebana kugeza igihe kirekire kuko ibyanditswe mu mateka ibyanditswe mu bitabo ntibisiba ariko ushobora kugabanya ububi bw'iryo bara bw'iryo zina bitewe n'ibyiza ukora bigenda bihindura igihugu n'imibereho y'abantu ni rwo rugamba turiho rero byabaye byarabaye izina ribi turarifite turarigendana nubwo iryiza ryagenda ritera imbere kandi ariko twifuza kandi ariko tubikorera muri ibyo twifuza rero iryo zina ryacu icyo turi cyo icyo dushaka kuba n'ibyo twabaye mu bihe bibi bihora biri ni ugukirana kimwe kigomba kunesha ikindi abanyarwanda ndibwira ko bishingiye no ku byo n'ibiranga yunite karabu cyatumye ibaho n'ikitoza abantu n'ikigirite iby'uko tugomba kunesha iryo zina ribi byo biragaragara ko ariko biyemera ariko ntibi nta bintu byera ngo de ahorari mutuntu hirya no hino iyo wumva n'uyu munsi abantu bakizira icyo bazize n'ubundi muri ariya mateka yashize navugaga mbere y'imyaka 30 ishize niyo wakumva ikintu cyabaye kimwe gusa ubu biba ari byinshi tugiye kuba twiyumvamo ko ibintu nk'ibyo nta na kimwe gishobora kuba ariko biranga bikaba impamvu zitandukanye bafite ibibazo nk'ibyo dufite cyangwa twaranyuze mu mateka twanyuzemo muri rusange tugomba kuba nk'impinduka tugahinduka mu mitima yacu tugahinduka mu mikorere ibyangombwa icyo kibanze kugira ngo aya mateka twamenyekanye turanze agende amaguru agende inyuma azimira tugomba gukora ibintu bisobanurira buri wese ngo abantu ntihagurukire rwa rundi nta myaka 30 niko ishize dore ibyo bavuga dore ibyo bakora ukuntu bihindura ubuzima bw'abanyarwanda
ikintu ni ngombwa aha utikinyo ruhana n'abajya bakinyo gusaba kujya mwumva n'ubushatsi ku interineti mu mwanya ushize cyangwa umwanya uribuze haba hariho abavuga u Rwanda n'aba bavuga abayobozi b'u Rwanda n'aba bavuga ibyo byose nabi ariko iyo abantu bashyize hamwe ndetse nk'iriya yuniti karabu yuniti karabu umusozi umwe yuniti karabu irebe mu buryo bw'igihugu cyose nka yuniti karabu iyo byose bivugwa cyangwa bigirwa nabi u Rwanda abantu bashyize hamwe iyo bafite iriya ntego iyo bafite ba gushaka ndetse iyo bafite n'uburakari bavuga ngo ariko kuki abantu batugira batya cyangwa bagaragara n'ibimeze gutya ibyo byose bihinduka ubusa ibyo bitutsi ibyo babeshya ariko mukwiye no kwiga isi mukayimenya mukamenya isi uko iteye isukuye abenshi icyo twabaje ni uko bajya muri ibyo bishuko abantu batwara isi hanze bazakubwira bati Rwanda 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 demokarasi ubuyobozi bw'igitugu bwabicanyi ndetse bakavuga amazina bakavuga ariko aho nahera rero ni hehe abo bavuga cyangwa bavuga u Rwanda cyangwa bavuga mwese abo hanze umumenye ukamubaza ariko wowe bayibaye umubiri mu Bufaransa mu Bwongereza mu Banyamerika mu Canada ukamubaza ariko umubare w'abantu bamutumiye mu mujyi runaka w'igihugu cyawe umujyi gusa utavuze igihugu cyose bazize umuntu kubarasa gusa cyangwa kubarasa ko ari ubwo buntu cyangwa ko ari meza cyangwa umubare w'abaraye bapfuye ukaba ari mwiza gusa gusa none si byo nibyo heraho ujya kubeshya cyangwa gukemanga cyangwa kugavuga abandi abantu bakemura iby'iwanyu ariko icyabashaka ni ugahora bakurangazaga kugira ngo itera bwoba bakakwiza izina ndetse bitayitera bwoba gusa barangiza bakavuga bati turanagufatira n'ibyemezo ubwo ubwo nyine ubwo mwanya agahinda raka akumva ko akwiye kumva ibyo abo bamubwiye ibyo rero biba abantu igihugu cyatakaje ubuzima bwacyo ibyo byemera nk'uburiho byemera kugira ngo abantu bakubwire bakwiriye ibyo ukora bakubwire uko
bifata bakwiye uko rwose guhora turi mu biganiro byinshi bivuga ubu muri iyi isi twagira ngo twese twari mu kimwe hari abantu bamwe Imana yari imyirangije ibasigira ububasha bwayo ngo bareme abandi ubu muraho mwaremwe n'abandi ntabwo mwaremwe n'Imana njye nagira ngo twese twaremwe n'Imana ariko hari aho bigera ndetse nkabibonamo abantu ukabona barasa nk'aho baremwe n'abandi mukabyemera abo mbese Imana yaba yarasigiye ububasha bwo kugira ngo ireme abandi abacu bajya kurimbuka bagashira bari kuki bataye cyangwa ubu bari abo ngabo rero igihugu gishaka kwiyubaka kibaza ibyo bibazo byose kigashaka ibisubizo ukamenya ngo nta bandi baza ngo ba uko no ni ibiremwa nk'uko uri ikiremwa ntabaza ngo akubwire uko ukwiye kuba wararemwe cyangwa uko ukwiriye kwifata nyuma yo kuremwa uba yarakuremwe uwo ari we wese wandemye ukanshyira hano ubwo nanjye kandi ibyaturemye uwaturemye we yaduhaye n'ubwonko ngo dutekereze tugomba kubukoresha rero u Rwanda n'amateka yacu n'iyi si nyine dukwiriye kuba tumenye uko iteye nta mpamvu n'imwe yatuma tutagira izo mbaraga tutagira ubwo bushake tutagira uko kumenya kw'ibyo tugomba gukora ko tugomba kwifata ubwacu ko tugomba kwivana hamwe tukigeza ahandi aho dushaka kujya nta mpamvu n'imwe bwa bushake bwa burakari bwa bushobozi navugaga buturimo ariko ntushaka kubukoresha uzaba wa wundi usa n'uwaremwe n'undi azi nyine ku usibye noneho ko n'abo twita ngo twaremanywe hamwe muri iki gihugu bageze aho nabwo mu mateka yacu burazwi bamwe bahindutse abandi babuze ubuzima bwabo n'ubu ndetse bikaba bishaka ko abantu bakaba bashobora kwihanganira ko byakongera bikaba gutyo ari byo twihanganira kubera ugomba kugira kwihangana no guhendahenda no kugira ngo ibintu bibe byagenda neza abantu bumvikane ariko hari umurongo ubundi uba ukwiriye kutarengwa ubu muri mwaka 2024 muri uku kwezi turimo umuntu
akazira icyo ari cyo cyangwa icy'abandi bazize mu myaka yashize tukicara tukabyemera tukabitwara nk'aho ariko bigomba kugenda ntabwo ariko bigomba kugenda ntabwo ariko bigomba kugenda muri ba bandi barakwiye kuba bafite icyo bashaka kuba bafite ubushake ndetse bafite uburakari bwo kuvuga ngo ibyatubayeho mu mateka ntibizasubire ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye na busa abo rero bagera batya bakanyura mu myanya y'intoki kubera ko igihugu kiyubaka gihendahenda gishaka ko umuntu wese yumva gerageza kugorora ariya amateka yacu abantu bakanyura mu myanya y'intoki bakagirira n'aba bantu bigaruka muri ayo mateka burya umunsi wabo iminsi ni imbarwa rwose ubu hari igihe kinini kongera kubisubiramo hari abo abandi mureba bari aho bidegembya n'abo twavanye twababariye twavanye mu aho bari bari bafunzwe bafungiwe ibyaha nk'ibyo twababarira guhendahenda ngure ko hakongera umuntu akaba bo muzima cyangwa nabi naba gukorana nabo ni iki yarangiza bagasubira murabazi murabazi birwa ndetse bakogezwa n'abantu bo hanze bakora ibitangazo ko barwanira demokarasi barwanira ibyo ntazi barwanira buriya nabo ariko turaza uzi ya masaha bamanika ku nkuta iyo yashyizemo uruviri bagira batya bakarwongeramo kugira ngo yongere ikore turaza kurwongeramo kandi ubwo iyo umuntu agirwa inama afite mu mutwe hazima arumva ubu ni inama njya ariko ushaka arayumva ushaka ntayumva ariko ku kibazo cy'ubuzima bw'igihugu cyacu n'abanyarwanda n'aho tuvuye n'aho tugeze n'aho dushaka kujya ibyo bifite aho bigarukira kugerageza kubihungabanya bifite aho bigoye kugarukira ariko kandi niba n'uwashakaga kwiga akaba yiga nabwo arebe mu mateka y'imyaka ishize mikeya byinshi nk'igihugu dusezerana dusezeranya birakorwa birakorwa nta mususu nta abavuga bakavuga abagororwa bakagororwa rero mu nzira yo kwiyubaka mu nzira y'ubumwe mu nzira ya unity club
duhere kuri twe duhere ku bacu abacu ndavuga abanyarwanda ndavuga imiryango nyarwanda ariho duhera twisuzuma twikebura tugerageza uko dushoboye kose kugira ngo abana bacu urubyiruko myaka 35 kumanura hasi biri hafi kugera nka 3/4 by'abantu bose dufite abo ngabo abo tubarera dute tubaha iki batubonamo iki batubonamo iki bashingiraho kugira ngo u Rwanda rukomeze ari rwa rundi twifuza hari abariho hari abazaba batakiriho mu myaka iri imbere ariko u Rwanda rwo rurakomeza tugomba kurureba nk'igihugu gikomeza ubuzima ubuziraherezo ntabwo turi ntabwo u Rwanda ari nk'umuntu umwe umuntu umwe nurambye imyaka iba myinshi akagenda ariko igihugu ni babandi bavuka ni abandi bagiye niyo mpamvu bikomeza buri gihe cyose buri muntu rero mu mwanya we mu gihe cye byaba byiza ko yagerageza gukora ibyo ashoboye natanga umusanzu ashoboye kugira ngo rwa Rwanda rukomeze rubeho kandi rubeho neza uko tubyifuza nagira ngo sindi butinda cyane nubwo byabaye ariko cyanzanye hano cyari kubashimira mwese through Unity Club binyuze muri Unity Club ndashimira n'abandi bitabira izo ngamba Unity Club ihagarariye zubaka igihugu cyacu uburyo butari bw'ibyumweru by'amezi by'imyaka mike ariko mu buryo burambye hanyuma ibisigaye ubwo ni ugukotana nyine ni gukomeza tukabiharanira tuka buri wese aho ari mu bushobozi bwe mu byo afite nakagira icyo atanga cyahura n'icyundi twabihuza byose by'abanyarwanda nta mpamvu ntabwo mbona impamvu u Rwanda rwananirwa kugera ku ntego yo kuba igihugu cyakumvikana neza no ku banyarwanda ubwabo bakumva barwishimiye kandi barurimo barufitemo uruhare icyo narangirizaho ni cya kindi cyo kwibutsa gusa ngo ku byiza noneho tumaze kugeraho n'abandi babona batuvuga buriya
kugutera imbaraga zo kubirinda no kongera ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo kwirara gusa bakuririmba nawe ukiririmba iyo bitakuviriyemo imbaraga zituma ushaka gukora birenze ujya guhindukira ugasanga bya bindi byagucitse ntibigiriho ariko iyo bikuviramo imbaraga z'ubushake kugira ngo urusheho gukora byiza kubera ko noneho n'abandi barabibona uzareke abandi babikuvuge ariko wowe ntuzabyivuge nicyo gituma abantu bahora batera imbere ndabashimiye rero cyane mugire amahoro y'Imana